Mbahaye ikaze mu kiganiro cha pacapa mu kanya twahariye amazina. Uyu munsi turasobanura izina Sifa, Samuel, Levin ndetse na Marcel. Reka duhere ku izina Sifa. Izina ni izina ry'icyarabu, akenshi ryitwa n'abayisilamu. Sifa bose nimero y'amahirwe yabo ni gatanu. Iri zina risobanura umucyo cyangwa se ukuri. Ba Sifa ni bande mu rukundo? Ba Sifa ni bande muri business? Ba Sifa ni bande mu buzima busanzwe? Reka duhere mu rukundo. Ba Sifa burya ngo ni abantu bakunda cyane, bagakunda batitangira itama, akenshi bikarangira aribo bababaye. Bagira icyizere bagukunda, baragukunda bakakwimariramo. Akenshi usanga ba Sifa bashobora kwitanga bishoboka byose cyangwa se bagatanga ibyabo byose kugira ngo bakwereke yuko bagukunda byimazeyo. Gusa ikibabaje usanga ba Sifa birangira aribo bari mu kababaro. Ba Sifa burya ngo iyo bakunze bakunda umwe, ariko iyo baca inyuma bashobora gukunda abarenze batanu kubera kwiheba, kunze kugira depression cyangwa se kwigunga kwa hato na hato. Ba Sifa ni abantu buriye mu buzima busanzwe bikundira ifaranga, bakunda gukora ariko ugasanga business zitabahira, aho ugasanga baratanga umusaruro ku bandi. Uko bakora cyane abandi ugasanga ari babyungukamo. Uti impamvu ni iyihe? Buriya ba Sifa bakunda ubuzima bworoshye. Hari akantu mu giswahili bita kitu kidogo, iyo babahaye akantu gato kabanyura n'ibyo birangiye Sifa abanyuzwe. Ntagatekereza kunguka birenze cyangwa se gushaka amafaranga mu bundi buryo, gusa bakunda kubana kandi bakabanira neza. Buriya Sifa ni umuntu wagira inshuti magara ukamwizera. Ikindi kirushijeho, ba Sifa buriya ngo ni abantu bakunda kwigendera, kuvoyaja, gukunda ubuzima buryoshye. Iyo agize amahirwe akabibona aho yumva isi ari yo ngiyo nta yindi. Nguwo Sifa, ngubwo busobanuro bw'izina Sifa. Izina Samuel, umubare ubaranga cyangwa se umubare w'amahirwe wabo ni nimero 10. Iri zina ni izina ry'Igiheburayo rivuga ngo Imana yumvishe cyangwa se God has heard. Ubundi busobanuro bw'izina Samuel bavuga yuko ari izina ry'Uwiteka. Izina Samuel ni bantu ki? Ese ubundi Samuel nyuma yuko aherwa na nimero 10 mu buzima busanzwe ni muntu ki? Akunda iki? Ateye ate? Samuel ni umuntu ukunda akazi kurusha ibintu byose bibaho ku isi. Akunda gukora cyane, akaba yakwitanga rimwe na rimwe ugasanga arabwiriwe cyangwa se araburaye kubera gutekereza akazi. Samuel agira ibakwe mu bintu akora byose. Gusa ikintu gitangaje ni uko Samuel mu bijyanye n'urukundo byanga. Impamvu byanga nta yindi ni uko Samuel akunda gake gashoboka kubera yuko umwanya munini aba yawuhaye akazi. Ba Samuel ni abantu bakunda ikintu kijyanye no kubanirana n'abantu, bigira amahoro, baratuje muri bo. Biragoye kugira ngo uzasange Samuel azi kubeshya. Abenshi ntabwo bazi kubeshya. Gusa igitangaje, Samuel ntabwo wamenya niba yababaye cyangwa se yishimye. Bagira akantu ko kwicecekera, yaba yishimye yaba yababaye, ntumenye ikimubabaje. Samuel ikindi kintu wazamumenyeraho ni uko mu buzima bwe bwa buri munsi atazi kwiyitaho. Buriya Samuel ni umuntu utajya wibabarira, akenshi utamubwiye ngo iki niki, ambara gutya, sa gutya cyangwa se genda aha, hamagara uyu, gira gutya na gutya. Samuel ashobora kumara umunsi wose ibyo ngibyo bitagize icyo bimubwira. Samuel mu buzima bwe bwa buri munsi yirinda kwiteranya n'abantu, agahora ashaka kugira ngo ikintu cyose akora agikore mu buryo bwiza. Akunda kugira urugwiro ariko akanga guhemuka. Gusa nanone ikindi gitangaje cya Samuel, buriya ngo kwiyitaho ni ibintu bibagora cyane, bikundira agasembuye. Samuel yagize gutya akaruhuka. Buriya ikimushimisha kurusha ibindi ni ugusangira n'inshuti n'abavandimwe. Yewe iyo yagasomye ntumenye aho amagambo avuye, agira urugwiro, akaganira, akishimana n'inshuti, ukabona biramunyuze. Nguwo Samuel. Ngubwo usobanura izina Samuel. Izina Levin, biragoye kugira ngo uzabone Levin ucecetse. Ba Levin buriya cyane cyane abakobwa ni abantu bakunda kuvuga no gutera story zidashira, baganira cyane, bakunda kwisohokera. Buriya ba Levin ngo iyo yasohokanye n'inshuti ze cyane cyane ahantu baribone aho bica icyaka, Levin biramushimisha. Ba Levin mu rukundo bagira amahirwe make, gusa nanone nabo ugasanga baratanga gake. Impamvu ze ngo baratanga gake ni uko usanga urukundo rwabo arufatanya n'abantu bagera kuri batatu, rimwe n'imwe bigasa nk'aho nawe atagira amahitamo. Levin ni umuntu uzasanga mu by'ukuri akundwa cyane. Akenshi ba Levin usanga ari abakobwa beza, basa neza, bafite umubiri mwiza, batena neza. Gusa nanone ubwiza bwabo bugasa nk'aho bubarimita mu buzima bwabo bwa buri munsi, kuko akenshi ujya kubona ukabona ntabwo ari we, ntabwo ari we wifatira umwanzuro, ntabwo ari ufata decision y'ubuzima bwe kubera kuyoborwa n'amarangamutima y'abamugaragiye. Ba Levin ni abantu mu buzima bwabo
business itajya ibajyamo bakunda buriya kuba bakora bagakora akazi ariko bakorera abandi gusa barivine buriya nanone ngiye bari mu kazi ni wa muntu uzasiga ugasanga ntabwo ari wa muntu ucaracara cyangwa se ngo ubone arimo arirukanka atari mu kazi ba Levin bagira akantu kamwe gasanga aho kihariye Levin buriya ngo kugira ngo uzabone yuko atishimye ubibona mu buryo bubiri cyane cyane nk'imbuga nkoranyambaga zaziye Levin uzabona postinga utuntu tudasobanutse ubone yuko hari ikibazo runaka afite n'umuntu utajyuhisha amarangamutima ye yarakaye ujya kubona ukuntu utuntu tujeste n'utundi dutandukanye tumwereka uwo ari we ba Levin buriya ngo mu rukundo bagira akabazo kamwe nanone iyo umubwiye ijambo rimunyura ku mutima Levin agira gutya akabibwira buri wese ugasanga rimwe na rimwe kuba mugirira ishyari batangiye kumuca inyuma bikarangira bikundaniye n'uwo yakundaga nguwo Levin ngo ubwo busobanuro bw'izina Levin reka dusubize ku izina Marcel Marcel nimero 6 niyo mubare w'amahirwe wabo buriya ba Marcel izina Marcel ubwaryo risobanura ngo abantu baturuka kuri Mars Mars akaba undi mugabane ubaho ubundi busobanuro bw'izina Marcel busobanura intwari ikiri ntoya impamvu nta yindi ba Marcel aho bava bakagira n'abantu bagira ishyaka Marcel biragoye kugira ngo uzasange umuntu witwa Marcel avuka mu muryango mwiza cyangwa se yarabonye buri kimwe cyose mu buzima ba Marcel n'abantu bahinga bazi gushakisha ubuzima bazi kwirwanira iki ishyaka gusa nanone buriya ba Marcel ni abantu rimwe na rimwe utazamenya ikibarimo bakunda guceceka cyane bakunda kwandariza bakunda gushaka kumenya ibintu byinshi yewe bakabana kurwanira ishyaka mu bitabareba urugero uzasanga Marcel adashobora kunyura ahantu abantu barimo kurwana ngo abaceho agerageza igishoboka cyose kugira ngo areburengana amurenganure ba Marcel bagira inshuti kandi zikaba inshuti nkeya biragoye kugira ngo umuntu bita Marcel uzasanga afite inshuti zirenze 6 z'ingenzi bagira kwizera gakeya biragoye kugira ngo umuntu bita Marcel afate umwanzuro wo kuba yagisha inama umuntu runaka kugira ngo agire icyo akora ba Marcel n'abantu bifatira umwanzuro kenshi ba Marcel n'abantu bizera gakeya abantu Marcel n'abantu rimwe na rimwe uzasanga mu mikorere yabo ya buri munsi utamenya ubukire agezeho bitewe n'iki ntabwo ari wa muntu wirata ngo nuko yageze amafaranga ngo agure imodoka agure ibibanza agure inzu n'ibindi byo kwiyerekana aho gusanga ameze nk'abandi mu cyongereza bita Loki ibintu byose bikora gake kandi bucece Marcel by'umwihariko ikindi kintu nakubwira kuri Marcel utazi n'umuntu ubana n'abantu ariko akaba n'abantu b'ingenzi Marcel agira inshuti nkeya gusa Marcel ikindi kintu kirenze kuri ibyo ngibyo akunda agafaranga buriya ngo muzima bwe bwa buri munsi Marcel ni wa muntu ushobora guha agafaranga ukamukoraho icyo ushaka cyose akunda agafaranga cyane kandi burya biragoye kugira ngo Marcel uzagire inyota cyangwa sinzara muri kumwe uko agakunda niko agiriza imana ikindi kirenze kuri Marcel nakubwira ngana ku musozo w'amazina ni wa muntu muzima bwe bwa buri munsi wigirira ishyaka ariko akarigira n'abandi mbese ni ukuvuga ngo nta mutima mubagira muri we ariko akagira nanone akantu kamwe gasa nk'atari keza ko kutavugisha ukuri impamvu nakubwiye kutaba yizera abantu nayo mpamvu adashobora kugira uko akubwira ako kanya ibintu byose abishyira mu bwenge kwandariza gushaka kumenya n'ibindi nk'ibyo ngo Marcel ngo gusobanura ubw'izina Marcel reka mbashimire mwese mwari mukurikiye ikiganiro cha Pacha Pasha mu kanya twari amazina mukomeze mugire ibihe byiza njye bagezagaho aka gace k'amazina nitwa Emaliton.